Isi, ndavuga isi y'ubusizi, hamwe na Iruta Byose Michel. Ubu icyuho ni cyose, ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyageramo undi, ntiyakora nkawe warinda ashyikirwa. Mperuka indirimbo ukirambanye nanjye, ibineza wari uzi ibyo simbiheruka. Mperuka urukundo ugikundanye nanjye, umutuzo se mawe wabaye amateka. Mperuka igitaramo gitaramanye nanjye, ubuse njyewe nkubeshye ngo mbyungukemo iki? Michel wa kera dore ngo si ubu, yarijimye cyane aho ugendeye rwose, yaraye butunda yabuze gitabara. Wagiye bugenzi, ibigezo rirarenga, ibihogo zirataha, ibihozo biracika, ibisigo biracuka, ibibazo biravuka. Ndakibaza ndeba kukebukira bawe, nacanyeho ko turacika mbiciro. Nagiye kuvoma biranga ndavirwa, naranguye imari irahomba ndakinga, naharuye umuhanda ubwo igisambu, nahinze nk'abandi amabanda arabyona. Ngikimbyiga cyane njye nkibaza n'ubu ngo icyatumye ugenda, nkubwiye ko nkiza aho naba nkubeshya, ariko ibyo ari byo byose cyo mbwira ndakumva, menye imvura yaguye n'imvura aho yavuye, tumenye uko tuyunga tutishyize hanze, cyo wimeza hanze. Narose duhura ngo umpobera cyane, ngamarira ku maso naguteruye ashoka wateruye amagambo yo kumara intimba. Njya nkabya inzozi kandi nakangutse numva nasezeye mumva, nahumbitse amaso ngo nongere ndebe ko nazisubira. Ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ngo umutima ahozemo ntiwageramo undi, ntiyakora nkawe warinda ashyikirwa. Natanze ubiruzi bitera umugongo, natamye butamura arenga urataha, natunguwe nuko wateruye kutanze ugahinduka umwanzi. Mukunzi nakunze nyikundana n'ubu nkazahora nkunda, uhinduwe n'iki ngo wangane nanjye? Wangize nk'igicibwa iyo umbonye uracira, ugategura umucaca ugacenga ibiganza bikwaka agacumba ukabyima agaciro. Ndavunyisha ugashiha nkashenguka numva bigutera shikani, iyo ubonye Michel wamwita agashenge uramwita umushenzi. Koko kimusonga ubutitsa kimwe mu mutuzo, ngo ntazigatanya ngo yazanywe nanda. Aheruka muhura muhuje umugambo umuganda ari wose, muharura ikibanza muhuje ibiganza muhana igihango. Aheruka umubwira ko ntaho umuheza mususurutse mwembi, musekera bisumbye agasimba gusanga umukora mu bituza agataha umutuzo mutaramanye cyane. Ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyageramo undi, ntiyakora nkawe warinda ashyikirwa. Naya ntebe yawe gutegeye ibiganza, tebuka uyikwire kubera ko ukwiye kukwiriye ikamba, urakumbuwe bambi. Ubu icyuho ni cyose, igihombo ni cyinshi, ikibanza ahozemo nticyageramo undi, ntiyakora nkawe warinda ashyikirwa.